Ngo bamukora kuri nyasha. Abantu nyine bagiye kuri interineti baravuga: "Bwiza, hey, yashatse ko bamukora kuri nyashi." Biriya bintu ni ibiki? Mwabirebye nabi rwose. Wenda bongere bakinira video murebe neza, ariko Bwiza we yafashe akaboko, yageraga hano ku rutirigongo, ariko sinzi ukuntu nyine abantu bo bahise bavuga ngo buriya ngo nyashi ngo yazihushije, ngo kubera ngo ntaziriho, ngo akaboko gahita gafata ngo ku rutirigongo. Guys, ibyo bintu mba mubaye muri nko muri showbiz, mukajya mureba wenda imvune abahanzi bahura nazo, nibwo ewana zarawuti kabisa ko ku bahanzi nyarwanda, abahanzi nyine barasitaraguringa bya danger kugira ngo babashe kugaininga success yabo. Rero iriya video bayirebye nabi rwose. Bwiza ntago, Bwiza ni umuhanzi umaze kugira urwego rumwe ajyaho nyine, ari kuri level navuga ngo yo hejuru. Rero kuba yavuga ngo, navuga ko nta nyungu yari afite kuba wenda yashaka kuriya muntu wenda amukora kuri nyashi nyine, nuko we yashatse wenda kugera ku rutirigongo, wenda nyashi zikaba zanakwitambika.